Umusitari ngo uri gushaka kuza inaha. Umusitari man. Yaba ari wa wundi se nanjye numvise man. Byashoboka. Kuko ngari gushaka kuzamura batwebwe man, dufite impano. Noneho numvise ngo ni BJ Comedy man. BJ Comedy ko yamamaye man. Ngo ni umusitari. Ngasigaye ngakora ngo n'ibitaramo n'utuntu tw'uturori ngahantu. Noneho dore nkanjye. Shaolin Noneho nkatwe tuba dufite impano. Umva tuzamubona man. Icyo kibazo man. Nuko hakera mu gitondo bakazinduka kabisa. Mu ruturuturu ntabwo ndajya mu kazi ejo mu Sitari gitondo. BJ Comedy. Noneho hari ahantu ngo bakunda kuba bari ku gasima, abajama ngo badanje noneho. Noneho n'ubundi yageze inaha hari ahantu bari ku gasima. Ubu ngubu hari ahantu nyine yagiye guhura n'abandi bajama bandi, ubundi ushobora gusanga yageze inaha. Mu gitondo kare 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 kare. Cyane. Inkoko zikibika n'ukugwayo. Ndi kureba abantu bapositinze ibintu by'ubugogi. Hagezeho ndetse noneho ra. Kuzamuka ni sawa, ndi kubona ka se nindera ngo mafiyeri se buriya yajya wabonye mwereke se. Ko ndi kubona nawe yabishobora aka kantu. Tumuzamure se. Umuntu wamuzamu kumubona se. Aya wana kigwa karakatakata mu bukaritsiye ukuntu wabona. Aba ari intambara man, ariko bwari inaha nidukatakata karitsiye hari igihe. Ako se man, buriya urebye bari abatipu ubona bazabishobora. Inzoga tunywa se ubu bazayigurira mwa? Sha sanjye simbizi. Ahubwo ipeti se wa. Urabona kubwira dore n'uyu mafiyeri. Muratuzi. Uyu niwe mafiyeri. Niwe mafiyeri, dore n'uyu. Ko bambaye fresh. Iyi ni pazo wateye comment kuri channel yanjye. Sha Noneho ndebera akavamahanga. Uyu niwe mafiyeri. Ari bimana. Akira akira. Ndabona mwifashe Ndi neza. kubona usa n'ufite urwaga. Gusoma. Muba muri kwica icyaka. Uri kumva ari neza. Aka ni agakiza. Akose ako ngako nawe uri kukabona kusha muri n'abajangwe. Ako nta nubwo uzi gusoma, soma wumve. Mwiteretse utuntu. Wakira nshobora kurwara n'inzoka. Man. Wallahi. Rekera Kagera rekera. ku nzoka none. Akumvise. Gakozeho. None se ubu muri kwerekeza? Yeah, hari abantu tumaze iminsi dushakisha muri izi karitsiye za Nyamirambo ariko kubabona. Abo se ni bande? Acyana tagucu. Ngo ni BJ Comedy urumva. BJ se? Ninjye BJ Comedy. Icyamamare nkawe se. Ninjye BJ Comedy. Oya neza nkoze mu ntoki z'icyamamare. Abo bantu mwabashakiraga iki? Kagira Imana n'amafaranga, kagira Imana Abo bantu mwabashakiraga iki? Nyine. Uyu wese. Kavara muba mujya Uyu we mwumva muri kuri cyegera cya Uyu ni BJ. kavamahanga. Niwe dukorana naramuzamuye. Ongera utuze. Nawe gira sha. Oya kanongeye ngo ne mu ntoki za BJ niwe Wewe cyamamare. bakwita nde hajya? Anjezi yabanyita Pazoji Ni kabisa. Pazoji. Ariko rero Ariko boss hari BJ, ikintu twabafasha ariko. Umva nyine. Cyane ewa natwe. Mw'iyi minsi twebwe twaragafashe. Ariko hari abantu turi kuzamura. Mwamufite gahunda tubazamure. Ewa. Mwabugize neza, mwabugize neza. Imana. Mwicare tuganire. Mwicare tuganire. Kw'icyo gitekerezo. Ariko rero- Kw'icyo gitekerezo. Ariko rero nanone hari akandi kantu naba nungutse. Ese kamera mukoresha ni izihe? Kamera dukoresha se wa muntu wagize Twe turacyari hasi man, ni za phone dukoresha za phone. veni dukoresha. Mwebwe rero ikintu tubasaba kuba mufite umuhate mu kazi, ukumva kandi mukaba mudakererwa mu gikorwa runaka tugiye gukora. Mbese Aba ngaba mwabishobora? ndi kubona babishobora. Ibyo ni ibyo. Twabishobora. Ngiye gahunda. Ngiye BJ. Mbe ndi mu Buyapani ejo bundi. Marina nsabe guhura nawe. Marina man, wahuye na Noneho ngewe naramubwiye ngo sinahura nawe. Yesu we neza. Nibwo nahise mwohereza yo gutega akadege. Aba nguye. Bikamujyana ku mazi. Ahagararanye n'umusitari. Kamukoreho, kamukoreho. Akira, akira, akira. Ni ugukora ku musitari man. Nese murabona ukuntu umeze. Karabwo rikubya. Tere narite. Kabavu iyo ndore. Wallahi, wallahi, wallahi. Iyo ndore tu. Ubundi kambabwire, sibyo, njye na Pazo tumaze iminsi dutembera, twarabashatse, twarababuze. Neza, ahubwo twe twumvisha amakuru ngo mwenda kuzina, Ehe. none tubabonye muri karitsiye man. Muri karitsiye. Rwose iyo telefone isi yawe iri gusonara, wakitabye uwo muntu, mwitabe. Uyu se. Niyo ngiyo iri mu ntoki, mwitabe urebe ka. Wasanga ari icyamamare. Wasanga ari babandi baba bashaka ko mbazamura. Zana numva ibyo avuga, nimba utaramwitaba. Munyumvire, dore jye nawe njya apfa kwitaba abo mbonye uhari. Kabisa umaze gutera imbere. Eh, niwe muvugana. Eza na Pazo anyunyeho. Muri bande? Akiri iyo Aza ndore kurara nawe. ndamuturure mu bumuri. Uri kubona kuri kabarani. Eh, Da turacyari muri za bodaboda. Ndakumva, nakubonye Biba byagoranye. BJ Comedy. Eh, niwe muvugana, nta kibazo. Aha. Umva nyine. Mwebwe nimba mushaka ko umuntu abazamura, ikintu cya mbere musabwa, aha, weho ubu ngubu ngiye kujya ku Gisenyi, si wagerayo nari duhurireyo. Mubwire, Ariko- mubwire nawe amafaranga se kahari. Mubwire tumana. Mbere na mbere niwinjira mu mujyi nyine, ukinjira mu mujyi uhita ubaza BJ nawe ni ubundi tugiye Comedy. kuzamura. Ubu ngiye mu Noneho gihugu bahita baranzi. muvugana. Neza gutya. Njye mu gihugu baranzi. Sawa. Mugeze kure kabisa. Bose. None se Ati nawe ushaka ko nyine nawe wamuzamura. Kumuzamura ese ngiye komari. Ariko ndamubwiye ngo twahurira ku Gisenyi nyine. Mu kanya twagiye Mukabiganiraho. twagiye kugifayita. Mujya n'amafi. Twagiye Cyane kugifayita. mpamvu musigaye mufite Abatipe akabiri bagisidagaza. Noneho Musome, hajya ngo musome. ngo iki cyangwa ngo kavamaha. Ntibanyita kavana. Mwese. Kavana. Noneho kavamaha. Dore twebwe nawe tuzibona nayimarada. Ndikumva bano batipe mwebwe kavamahanga bahe nimero zanjye. Yego. Sibyo? Noneho njyewe turahuza by phone. By phone. Okay. N'icyama. Sawa rero. Do ni icyamamare. Mwumve rero. Hari ikintu bose aba adashaka. Sisi nushaka.